Ushobora kuba utekereza ko guteka ubunyobwa bigoye, ariko nicyo kintu cya mbere cyoroha guteka. Muri iyi video y'iminota 2 ngiye kukwereka ukuntu wakwitekera ubunyobwa busa nk'ubwo ngubwo ndi kukwereka, buryoshye, busa neza, butashiririye. Uri kubibona nawe kandi ntabwo bigoye. Reka mbikwereke. Natangiye mfite ubunyobwa hano, ni inusu, ndetse n'amazi ½ cy'igikombe, maze nshyiramo ikiyiko cy'umunyu, ndavanga kuriya nyine umunyu mu mazi. Hano aba ari kugira ngo ariya mazi tuyakoreshe turi kongera umunyu mu bunyobwa, apana gushyiramo umunyu usanzwe kuko ntiwakora. Urahita ufata bwa bunyobwa ubushyire ku ipanu cyangwa se mu isafuriya, ku kintu ushaka gutekeraho, ushyire ku muriro muke. Buriya byaba byiza utekeye nko ku mbabura, kuko hano kuri gaze kabisa utamenyereye nyine kuvangavanga nk'abashefu byagorana, ubunyobwa bugenda bushirira vuba. Hano rero nabonye kuvangisha akamamiyo atari fresh, maze mvanga gutya gusa. Utabizi kuvanga gutya, wowe wakoresha akamamiyo gasanzwe nka kuriya natangiye mbikora, nta kibazo. Uragenda ukaranga ku muriro muke, nihashira nk'iminota 10 bukaranga nyine, mbega butangiye guhumura neza, ugahita ushyiramo ya mazi nyine wavanze n'umunyu. Hano nakoreshaga intoki gusa, ziba zisa neza kuri njye, ariko ubu ni ubwanjye bwo kurya biri professional, ntabwo wakoresha intoki. Wenda wakoresha nk'akaroso cyangwa se ikiyiko, ukazajya ushyiramo amazi bisanzwe gusa. Ugenda ushyiramo duke duke kugira ngo tutabwica cyangwa se ngo tubusubize inyuma, ku buryo nyine bugumana ubushyuhe, then n'aya mazi ushyizemo agahita akama. Urongera ubukarange nanone nka kwa kundi muri bwa buryo nakoreshaga nka gutya. Utabushoboye rwose wakoresha akamamiyo, ntarebe. Hanyuma ukongera ugashyiramo nyine umunyu, kuko aya mazi ntabwo aba afite umunyu uri strong nyine, ntabwo aba afite umunyu ukabije. Ugenda uyashyiramo. Hano nayashyizemo inshuro ebyiri hagati y'iminota 10 n'indi minota 10. None iyo uri guteka ku muriro muke, ubukaranga nk'iminota hagati ya 25 na 30, gusa biterwa n'ubwoko bw'ubunyobwa. Nk'ubu n'ubunyarwanda gusa, uri guteka nyine bumwe bugira impeke nini cyane, wabuteka nk'iminota 30 byibura kugira ngo bushye. Urareba ukuntu nabuvangaga nyine, ubwo ni gutya. Gahunda ni ugushyira ku muriro ugakaranga, ubundi ukagenda ushyiramo amazi y'umunyu. Niyo gahunda nzima, ni nk'aho ari steps nk'eshatu, ndakeka nanazikweretse zose muri iyi video, maze ukabona ubunyobwa bumeze neza kabisa ushobora gusavinga abantu. Hano wakongeramo n'urusenda uramutse urushaka, bugashya nyine bufite agaspice. Urabona ko busa neza, buraryoshye kandi ntabwo bwashiriye. Kora subscribe aho hasi tuzaye twigana guteka, nkugezeho utuvideo twiza nk'utu nyine tukwigisha guteka utuntu tworoshye twirira hano muri East Africa. Mugira ibihe byiza.